Mbonyi kuri papa. Uvukana Israel Mbonyi kuri papa, bivuze ngo niho hantu uvukana Israel, nta handi hantu muvukana, ni kuri papa gusa? Ni kuri papa tuvukana. Israel Mbonyi twarakuranye nyine, twakuze ubundi tubana. Nkazamubwira ko akinjira mu bintu by'ubuhanzi, nanjye nari mfite impano yo kuririmba, ariko duhwanye mu bintu turirimba, tutaririmba ibintu bimeze kimwe. Baririmba gospel, njye ndirimba hip hop. Umwana wo mu rugo wari ubyibushye, ariko rero uburyo nsigaye ngana, kuba nta rukundo rw'ababyeyi, kubera guhora mpangayitse, muriho uburyo nsigaye ngana. Ni njye mwana mu rugo wari ubyibushye. Nawe uzampamagara umubaze: dore mama, dore papa, dore boy, uburyo asigaye angana. Mu nzira yahita anyica. Israel Mbonyi muramwandikira, amubwira ati: "Ese wane wansabira imbabazi ku babyeyi?" Akavuga ati: "Nzagusabira imbabazi ku babyeyi ari uko wavuye muri ibyo bintu urimo by'amatabi n'urujijo." Yego, bivuze.